ngizera ko umeze neza wowe ukurikira inkuru ngenda nkora buri munsi hano kuri Top Up TV. Biravugwa rero ko Bruce Melody yakoresheje amafaranga menshi y'umurengera kugira ngo yakire aba content creators muri Kigali Universe, aho yabiyegereje kurushaho kugira ngo bakomeze babe hafi ye, kuko aba content creators nibo bantu bakurikiranwa cyane n'abanyarwanda. Inkuru bagenda bakora cyangwa se content bagenda bakreatinga, harimo abashobora kugusenya cyangwa se kukubaka, akaba ari mu rwego ngo rwo kubiyegereza kugira ngo content bazajya bakora bazajya bakoreshamo ibihangano bye cyangwa se n'inkuru zimuvuga nabi ntibakazitindeho cyane muri content bagenda bakreatinga. Aba rero aba content creators nka 70% ibyo bavuga abanyarwanda barabyemera cyangwa se barabikurikirana. Bruce Melody rero bikaba bivugwa ko yabiyegereje kugira ngo ibihangano bye bijye bigera kure mu banyarwanda, bajye babikoresha, yaba ababyinnyi, yaba abakora ama challenges agiye atandukanye kuri TikTok na Instagram cyangwa se na Twitter, no mu rwego rwo kugira ngo inkuru yose izagiza ari mbi kuri uyu mugabo itazajya itindwaho cyane n'aba bantu bakurikiranwa n'abanyarwanda mu buzima bwa buri munsi, cyangwa se n'abantu bose ashaka ko bajya hasi cyangwa se baseba cyangwa se of course bagira izina ribi. Ashobora no kubakoresha kugira ngo ibyo ashaka kugeza ku banyarwanda cyangwa se we ibyo ashaka kugeraho ku giti cye bibagereho vuba. Ndagushimiye rero ko ukurikira ibiganiro byanjye bya buri munsi, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi.